Hi friends, Pastor Doug Batchelor here. Murabona neza nshuti, uyu ni Pastor Doug Batchelor. Tugiye kuganira ku by'intambara ya Harmagedoni. Ku bintu byose tubona bibaho muri ino si muri kino gihe, abantu bamwe barimo baribaza ngo mbese twaba dusatiriye intambara ya Harmagedoni. Ariko kandi iryo jambo ryo kuvuga ko twaba tugeze ku nkengero z'intambara ya Harmagedoni byaturutse ku muntu w'icyamamare mu mateka witwaga General Douglas MacArthur. Igihe yatangaga ijambo rye avuga ku by'intambara ya mbere n'iya kabiri z'isi n'iby'intambara ya Korea, yaravuze ngo ubu dufite amahirwe yacu ya nyuma. Niba tutubatse ibikoresho bikomeye by'intambara kandi bivuguruye, Harmagedoni izaba idusatiriye cyane. Kandi kuva uyu yavuga iri jambo, abantu batangiye kwibaza ko intambara ya Harmagedoni yaba ivuga intambara ya gatatu y'isi cyangwa se ikabivuga indi ntambara ikomeye iri hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubushinwa cyangwa se Urusiya na Europe. Ndetse kandi ibi bikomeza kurushaho gutangaza cyane, kuko iyo urebye ibyo itangazamakuru rivuga kino gihe, baragaragaza ko amakimbirane hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu cy'Ubushinwa akomeje kwiyongera cyane mu buryo butigeze bubaho. Ndetse ikindi ni uko mu mwaka wa 2020 Ubushinwa nicyo cyari igihugu cya mbere ku isi gifite ingabo ziteguriye urugamba, kuko icyo gihugu cyari gifite miliyoni 2,180,000 by'abasirikare biteguye kurwana. Ariko ntango umubare w'abasirikare benshi aribo batuma umuntu atsinda intambara, ahubwo ikintu gishobora gutuma umuntu atsinda intambara muri ino minsi turimo ni ikoranabuhanga ry'intwaro afite n'uko zikora. Ndetse tugeze ku kintu kijyanye n'ubudahangarwa bw'intwaro zikomeye cyane. Reka murebe iki kintu. Mu mwaka wa 2020 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyize amafaranga menshi mu bya gisirikare kurusha Ubushinwa, Ubuhinde, Uburusiya, Arabia Saudite, Ubufaransa, Ubudage, Ubwongereza, Ubuyapani, Korea y'Epfo na Brazil, byose ubiteranyije ntango bigeza ku mafaranga angana na miliyari 742 z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyize mu gisirikare cyayo mu mwaka wa 2020. Ngi rero sinumva neza uburyo isi yabimeze. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziramutse zigiye mu ntambara n'Uburusiya cyangwa Ubushinwa cyangwa ikindi gihugu cyose, cyane cyane ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari cyo gihugu cya mbere gikomeye ku isi yose, ndetse nta gihugu na kimwe gishobora guhakana ibyo bintu. Ariko iyo tuvuga ku by'intambara ya Harmagedoni, mbese twaba tuvuga intambara iri hagati y'ubwami bwo ku isi? Mumenye ko Yesu Kristo yavuze ko hazabaho intambara n'impuha z'intambara, kandi ibihuha by'intambara nabyo birakomeza kwiyongera. Reka dutangire twebwe tureba iby'intambara ya Harmagedoni nk'uko ivugwa muri Bibiliya, kubera ko tuyisanga inshuro imwe gusa mu gitabo cya Bibiliya, kandi iboneka mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 16 umurongo wa 15. Aha baravuga ku by'ibyago birindwi biheruka. Rero intambara ya Harmagedoni igaragara mu cyago cya 6. Haranditse ngo nuko Mareko wa 6 asuka urwabye rwe mu ruzi runini Efrate, amazi yarwo arakama kugira ngo inzira z'abami b'iburasirazuba zitegurwe. Nuko mbona imyuka itatu isa n'ibikeri iva mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza, igasanga abami bo mu isi yose ngo ibateranyirize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Kandi hagati muri uwo murongo, mbere yuko bavuga iby'intambara ya Harmagedoni, hari inyuguti ziri mu magambo yihariye. Hari bibiri imwe izo nyuguti zanditse mu magambo y'umutuku, ndetse n'umuhamagaro Yesu atanga ni ku murongo wa 15. Aravuga ngo dore ndaza nk'umujura, kubera ko birumvikana ko Yesu azaza muri iyo ntambara. Nuko ndaza nk'umujura, hahirwa umuntu uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Maze bahita bakomeza baravuga ngo nuko iyo myuka ibateranyiriza ahantu mu Ruheburayo hitwa Harmagedoni. Mbese ubwo iyi ntambara ya Harmagedoni isobanuye iki? Mbese ni intambara iri hagati y'Uburusiya n'Ubushinwa cyangwa se na Isiraheli cyangwa se n'ibindi bihugu byose bikomeye ku isi? Ndibuka igihe kimwe nigeze kujyana n'itsinda ry'abagabura, maze tujya mu gihugu cya Isiraheli, tugenda tureba ibice bitandukanye by'icyo gihugu ari nako twigana ijambo ry'Imana. Ariko tugeze mu kibaya cya Megido, umwe muri abo pasiteri yaravuze ngo vuba aha cyane ingabo z'Ubushinwa n'Uburusiya zose zizaza ziteranire muri kino kibaya, hanyuma zirwanye ingabo za Isiraheli, kandi hazabaho intambara ikomeye cyane muri iki kibaya, ndetse amaraso azamerika ari menshi cyane amere nk'umuvu w'amazi.
noneho ndahindukira ndamubwira nti hoya rwose mwene data ntango ari cyo ngicyo bibiliya ibivuga yivuga iby'intambara ya Harmagedoni mu gitabo cy'Ibyahishuwe cyane cyane ko udashobora gufata ingabo z'Ubushinwa zose n'iz'Urusiya ngo uzishyire muri kino kibaya zikwirwemo rero ni iby'ukuri ko ukuri kw'intambara ya Harmagedoni iyo ivuzwe buri gihe iba iturutse ku byabereye hano muri Megido kandi aho ngaho niho hakuwe ikigiranyo cyo kuvuga iby'intambara iheruka ndetse ijambo Harmagedoni ubwaryo riravuga ngo kurimbuka gukomeye kw'ingabo zabo iki kibaya cya Megido ni igice kiboneka muri Bibiliya aho intambara nyinshi zagiye ziba mwibuke neza ko igihe cyose iyo Bibiliya ivuze iby'amazina hari ubwo iyavuga ikoresha ikigereranyo nk'urugero iyo Bibiliya ivuga ibya Babuloni ntango iba ivuga ibyuriya murugo uri muri Iraq wasenyutse maze ngivuge ko ari ukuntu runaka uwo murugo ugiye kuzongera ukigarura isi yose ahubwo ni ikigereranyo ndetse niba uvuze Egiputa ntabwo bavuga ko kino gihugu kigiye kugenda kikigarura isi yose nubwo tubibona mu gitabo cy'Ibyahishuwe Egiputa igaragara nk'igihugu kirwanya Imana ariko iyo urebye ukuntu kino gihugu cya Egiputa kimeze ubona ko ari igihugu cyasubiye inyuma cyane ugereranyije n'uko cyari kimeze kera ariko nk'iyo mirwa yose tubonye bigaragara ko muri Bibiliya yari imirwa ikomeye cyane muri iki gihe rero ishushanya abanzi b'Imana iki kibaya cya Megido rero nacyo ni igice muri Bibiliya kigaragaramo ko cyabayemo intambara nyinshi cyane aho byagaragaraga ko ubwoko bw'Imana busa nk'ubugiye gutsindwa burundu ariko Imana ikahita izikabarwanirira muribuka ko byabayeho mu gihe cya Debora ndetse na Barak igihe barwanaga n'ingabo za Sesira maze Imana ikabarwanirira muribuka nanone ko byabayeho mu gihe cya Yosafati Imana ikabarwanira mu buryo bw'igitangaza muribuka nanone ko byabayeho mu gihe cya Gideoni ariko kandi iyi ntambara ya Magedoni igaragara inshuro imwe gusa muri Bibiliya niyo mpamvu tugomba kwifashisha indi mirongo myinshi kugira ngo twumve ubusobanuro bw'ino ntambara igihe Imana yabwiraga umukozi wayo Gideoni yaramubwiye ngo Harmagedoni ibyo biboneka mu gitabo cy'abacamanza igice cya 7:7 ndetse abantu benshi bizera ko aho ngaho hari isano ikomeye n'intambara ya Harmagedoni kandi ijambo Gideoni risobanuye ngo uwasa ibiti cyangwa se umenaguramo ibintu mo ibice byinshi ndetse nk'uko mwibuka mu nkuru ya Gideoni yarwaniwe muri kiriya kibaya cya Megido ubona ko hari harimo ubumwe bw'imbaraga y'inyabutatu aho abamidiyani n'abamarakayi ndetse n'abantu baturutse iburasirazuba bose bateraniye hamwe kugira ngo barwanye ingabo za Gideoni zo zari ingabo 300 gusa kandi abo banzi babo bo bari ingabo z'ibihumbi byinshi bitabarika ariko Imana iha Gideoni n'ingabo ze intsinzi ikomeye cyane kandi yagatangaza aho bari bafite impanda ishushanya ijambo ry'Imana ndetse bakaba bari bafite imiriro yaka nanone ishushanya ijambo ry'Imana maze bafite n'ibibindi hanyuma bavuza impanda zabo ndetse bamenagura ibyo bibindi bakoresheje inkota nayo ishushanya ijambo ry'Imana maze izo ngabo nkeya z'Imana zinesha izi ngabo nyinshi cyane zitabarika z'abanzi b'Imana ubwo ngubwo rero Imana yabahaye insinzi mu gitabo cy'Ibyahishuwe rero naho tubona ko mu gihe cy'intambara ya Harmagedoni harimo imbaraga y'inyabutatu aho ikiyoka n'inyamaswa ndetse n'umuhanuzi w'ibinyoma bose bateraniye hamwe kandi bateranyijwe no kurwanya ubwoko bw'Imana iyo rero uvuga iby'intambara ya Harmagedoni mwibuke neza ko ari intambara igaragara mu gitabo cy'Ibyahishuwe yaba irenguriza kuki mu by'ukuri mu Byahishuwe igice cya 12:17 haravuga ngo icyo kiyoka kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe iyi ngiyi niyo ntambara ya Harmagedoni ivugwa mu gitabo cy'Ibyahishuwe ni intambara iri hagati y'ikiyoka gihanganye n'ubwoko bw'Imana ibyo ngibyo kandi biboneka no mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 17:14 haravuga ngo abo bazarwanya umwana w'intama abo bavuga ni ikiyoka ni inyamaswa ndetse n'umanuzi w'ibinyoma aho bazarwana n'umwana w'intama ari we Yesu Kristo ariko umwana w'intama azabanisha kuko ari we mutwara utwara abatware ndetse n'umwami w'abami kandi abari hamwe nawe bahamagawe baturanyijwe bakiranutse nabo bazayinesha ahangaha rero baravuga itorero ry'Imana ubwoko bw'Imana mu Byahishuwe 19:11 haravuga ngo mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa kandi uwukuri niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye birumvikana rero ko ari intambara iri hagati ya Kristo na Satani kugira ngo Kristo arengere ubwoko bw'Imana ndetse niyo ugeze mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 20 kuva ku 7:7 kugeza ku 9 aravuga ngo nuko iyo myaka 1000 nishira Satani azarekurwa akurwe muri iyo gereza afungiyemo maze azagenda ajye kuyobya amahanga mu mfuruka enye zose z'isi Gogi na Magogi abateranyiriza hamwe
Ibingibi rero ni ibintu bizabaho nyuma y'imyaka igihumbi. Rero intambara ya Harmagedoni izatangira mbere yuko Kristo agaruka ku nshuro ya kabiri, maze irangire mbere yuko urubanza rwa nyuma rucirwa isi yose. Ni ukuvuga Yesu Kristo agarutse nyuma y'imyaka igihumbi, igihe Satani azateranya ingabo zose kugira ngo bitegure urugamba ruheruka rwo kurwanya Yerusalemu nshya. Barakomeza muri icyo gice bakavuga ngo ibateranyiriza hamwe mu ntambara, kandi umubare wabo ungana nk'umusenyi wo ku nyanja. Gogi na Magogi nabo bavuzwe muri kino gice bagaragaza abanzi b'Imana. Mubona ko bavuzwemo mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 10 bagaragaraga nk'abanzi b'Imana mu gihe cya kera, ni nacyo bishushanya mu gihe cy'imperuka. Muri iki gihe rero cy'imperuka, iyi ntambara ivugwa hangaye ari Harmagedoni, ni intambara iri hagati y'abafite ikimenyetso cy'Imana bahanganye n'abafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibyo ngibyo ushobora no kubisomana none mu gitabo cy'ubusobanuro bwa Bibiliya bw'Abadivantisitunzi wa 7 volume ya 7 page 983. Haravuga ngo imbaraga ebyiri zikomeye cyane kandi zihanganye zihishurwa mu rugamba rukomeye rwa nyuma ruheruka. Ku ruhande rumwe hahagaze umuremyi w'ijuru n'isi, mu ruhande rwe hariho abantu bose bafite ikimenyetso cye aribo bitondera amategeko ye, naho ku rundi ruhande hahagaze igikomangoma cy'umwijima kiri kumwe n'abantu bose bahisemo ukwigomeka ndetse n'ubuyobe. Intambara ya Harmagedoni rero ni intambara iri hagati ya Kristo n'ubwoko bwe buhanganye na Satani n'ubwoko bwe. Ariko muri ino ntambara ya Harmagedoni hagaragaramo ubumwe bw'imbaraga y'inyabutatu, nk'uko mu gihe cy'intambara ya Gideoni hagaragaye imitwe itatu yibumbiye hamwe, ariyo y'Abamidiyani, Abamaraki ndetse n'abantu baturutse iburasirazuba. Mu gihe giheruka rero hari inyamaswa, ikiyoka n'umuhanuzi w'ibinyoma, nabo bakoze imbaraga y'inyabutatu. Mbese abo bantu bashushanya nde? Iyo nyamaswa ivugwaho ngaho ni ubupapa bw'i Roma. Ibyo ngibyo byavuzwe neza mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 13, kandi abatangije ubugorozi bwa giprotestanti bose niko bigishije. Kandi ikindi kintu cyatumye bibumbira hamwe ni uko bari buhujwe n'ingingo yo kwemera yuko ubupapa ari bwo nyamaswa ivugwa mu gitabo cy'Ibyahishuwe 13, ndetse bakavuga ko na ka gahembe gatoya kaboneka muri Daniyeli karenganyije ubwoko bw'Imana. Byose bavuze ko byagaragazaga ubupapa n'igihe bwarenganye ubwoko bw'Imana mu gihe cy'imyaka y'umwijima. Ikiyoka rero nacyo n'indi nyamaswa birumvikana, ariko gifite imbaraga nyinshi cyane kubera ko gikorera muri bano bami bose bo mu isi. Baravuga buno bwami bwose burimo n'ubwa gipagani, nk'uko mu gihe cya kera Satani yakoreye mu bwami bwa Roma, agakorera mu bwami bw'Abaperesi, agakorera mu bwami bwa Babuloni. Ni nako muri kino gihe ikiyoka cyangwa Satani arimo arakorera mu bandi bami bo mu isi bose kugira ngo arenganye ubwoko bw'Imana. Ari nabo bashushanya abo bami 10 baboneka mu gitabo cy'Ibyahishuwe, abami bahuje inama na wa mugore dusoma muri icyo gitabo witwa nyina w'abamaraya, ari ushushanya Kiliziya Gatolika y'i Roma. Ariko kandi banavugamo iby'umuhanuzi w'ibinyoma, uwo nguwo ashushanya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko n'uwo muhanuzi w'ibinyoma nawe ni indi nyamaswa ivugwamo aho ngaho. Ivugwa mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 13, bagaragaza ko iyo nyamaswa itangira ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ariko bikarangira ivuze nk'ikiyoka. Niwe muhanuzi w'ibinyoma ushushanya ubu Protestanti bwaguye. Nanone uno muhanuzi w'ibinyoma agaragara igihe ashishikariza abantu kwakira inyigisho z'imyuka, nk'uko biboneka mu bakarisomatike, bakavuga ko bafite ibitangaza, nyamara ibitangaza by'ibinyoma n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Iyi mbaraga rero y'inyabutatu igiye gukorera hamwe mu gihe giheruka kugira ngo irwanye ubwoko bw'Imana. Ibyo tunabisoma mu gitabo gitangaje cyitwa Intambara Ikomeye, paji 588. Haravuga ngo abaprotestanti bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibo bazafata iya mbere mu kugira ngo bafatane ibiganza, maze bihuze n'imyuka y'abadayimoni, kandi bazarenga umworera kugira ngo bafatane mu kiganza n'imbaraga za Roma. Kandi ubwo gukoreshwa n'ubumwe bw'iyi mbaraga y'inyabutatu, iki gihugu cyacu kizakurikiza inzira za Roma, maze gisiribange umudendezo w'umutimanama. Kandi bavuga ko mu kanwa k'iyo nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma ndetse n'ikiyoka hagomba kuvamo imyuka itatu isa n'ibikeri ivuye mu kanwa kabo. Mbese iyo myuka izakora iki? Nonese ubundi ni ukubera iki bakoresheje ibikeri? Ku bintu bikeya ushobora kumenya ku gikeri ni uko igikeri gifite uburozi bukomeye cyane kandi bwica, nyamara kikaba kigaragara mu bantu benshi ndetse bikagaragara ko ntacyo gitwaye. Rero bigaragaza ubuhanuzi bw'ibinyoma bwakwirakwiriye mu isi yose, kandi ubuhanuzi bw'ibinyoma bumeze nk'uburozi, ariko mu by'ukuri
abantu babona ko ntacyo butwaye. Igikeri nanone kivugwa muri Bibiliya nk'inyamaswa yanduye, bagaragaza ko igikeri gifite amayeri akomeye cyane mu bijyanye no gucirana, kuko gifite imbaraga ikomeye y'uburozi iri mu rurimi rwacyo. Nyamara bimwe mu bikeri bifite amabara meza ushobora kubona ko ntacyo atwaye. Ariko kandi umenye neza ko igikeri ari kimwe mu nyamaswa zikomeye zo ku isi zifite uburozi budasanzwe kandi bwica vuba. Nk'ibi bikeri mubonanga biba muri Amerika y'Amajyepfo kandi bifite uburozi bwicana cyane. Ibi rero byavuzwe mu gitabo cy'Ibyahishuwe ko mu kanwa k'izo nyamaswa eshatu hagomba kuvamo imyuka imeze nk'igikeri, bigaragaza ubutumwa bubi bukomeye cyane bw'ibinyoma bugomba kuva mu kanwa k'abo bantu. Ni ubutumwa bugiye kurimbura isi no kuyiyobya. None se ni ukubera iki nanone bavuga ko iyo mbaraga y'inyabutatu igomba kubumbira abami bose bo mu isi hamwe? Bavuga ko bagomba kubumbira hamwe kugira ngo bajye mu ntambara. Iyo urebye mu bice biheruka biboneka mu gitabo cya mbere cy'umuhanuzi Samweli, ubona ko igihe Abisirayeli bari batewe maze bakazengurwa n'ingabo z'abanzi babo, umwami Sawuli yagiye gushikisha mu bapfumu maze ahuye n'umushyitsikazi amuzamurira imyuka y'abadayimoni bigize umuhanuzi Samweli, maze iyo myuka iramuyobya. Kandi ibyo byatumye umwami Sawuli arimbuka burundu, ndetse bituma n'Abisirayeli batsindwa kubera ko bumviye ubuhanuzi bw'ibinyoma bwaturukaga ku bashyitsikazi. Rero bavuga ku by'iyi myuka itatu isa n'ibikeri ni ikimenyetso kigaragaza nk'ibyo byabeho muri icyo gihe. Muri iyi minsi iheruka rero, binyuze mu myuka yo kuvugana n'abapfuye, abami bo mu isi bari kwihumbira hamwe, nyamara bayobowe n'imbaraga ya Satani. Kandi urebye ku baperezida bagiye bayobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, harimo nka Roosevelt, Ronald Reagan na Bill Clinton, bose ubona ko ari abantu bari bateye imbere cyane mu kuvugana n'imyuka y'abapfuye, spiritualism. Nyamara ku iherezo bagaragaza ko hazabaho kurimbuka gutangaje kutigeze kubaho ku ruhande rw'inyamaswa ndetse n'ingabo zayo. None se ubwo ngubwo twebwe tugomba gukora iki kugira ngo twitegure iyo ntambara? Mbese tugomba kubika ibiryo byinshi kandi tugagura intwaro nyinshi kugira ngo tube twiteguye ino ntambara? Hoya rwose bene data, icyo dukeneye ni ukubika ijambo ry'Imana mu mitima yacu, kandi tukaba dufite umwuka wera akorera mu bwenge bwacu kugira ngo tube twiteguye iyo ntambara iheruka. Kugira ngo rero twitegure iyo ntambara, ni uko tugomba kugirana umubano na Yesu Kristo. Ndongera mbashishikarize kureba icyo bavuze hagati muri uwo murongo ugaragaza iby'intambara ya Harmagedoni. Bavuze ngo, dore ni Yesu Kristo ubwe ubivuga, dore ndaza nk'umujura, hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Birumvikana rero ko tugomba kugirana umushyikirano uhoraho na Yesu Kristo, tukabaho ubuzima bwo gukiranuka no kwera kandi tukizera ibyo Imana yavuze. None ni iki gitumye mvuga ku by'intambara ya Harmagedoni muri kino gihe? Bene data, murabona abantu benshi bafite ubwoba kubera ibintu byinshi birimo birabaho mu isi. Nyamara binyuze mu bibazo by'ubukungu ndetse n'ibibazo by'ubuzima n'ibindi bibazo ino si irimo, nshobora kubona neza ko izi mbaraga z'inyabutatu zirimo ziribumbira hamwe kandi zikihuza n'umuhanuzi w'ibinyoma kugira ngo bareme amasezerano yo kuvuga ko bagiye gutabara iyi si.